reka musuhuze kandi mwifurize gukomeza kugira ibihe byiza wowe ubana natwe na Ngiyi TV Rwanda ishakiro ry'amakuru meza niho honyine rukumbi ushobora gukura amakuru yizewe kandi akoranye ubuhanga rero kugeza kuri uyu mwanya na makuru ari kugenda avugwa hirya none ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ni inkuru navuga ko ari inkuru ibabaje cyane dore ko ari inkuru ikomeje kugenda itera abantu ubwoba hanyuma kugira ngo mbashe kuza kuba nayikugezaho gatanu ku kandi ibisanzwe ni ukubanza ugakanda subscribe like share na comment ubundi tugakomeza kuba umuryango mugari nkuko musanzwe mubimenyereye ngira gutya nkagenda hirya no hino nkabagezaho amakuru agiye atandukanye abari kugenda avugwa hirya no hino ngira ngo ni imbaga cyangwa se n'umwuka mubi mu by'ukuri umaze igihe ututumba ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye by'umwihariko aba YouTubers no kuvuga ngo nimvuga YouTube urahita wumva Isimbi Sabe Murungi Sabe wa Isimbi TV uhite wumva ya Goponda cyangwa se Big Energy uhite wumvamo n'abandi bantu bagiye batandukanye uite wumvamo MIE impaye cyangwa se Irene Murinda habi uwitwa Chita Magic Julius Chita abo ngabo n'abantu bagiye mu by'ukuri navuga ko ari bo bantu basa nkaho iyi mbaga y'umwuka mubi umaze igihe ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ari bo bawutangije ntago ari bo gusa harimo nk'ibyamamare bigiye bitandukanye aba DJs influencer nk'aba DJ Brian n'abandi bagiye batandukanye ariko nitangazo Murungi Sabe yakiza hanze cyangwa se announcement avuga ko mu byukuri arwaye kandi arembye cyane nkuko uri kubibona kuri screen zawe abantu bagiye batandukanye batangiye kugira ubwoba bati mumusengere Murungi Sabe bimeze nabi arakomerewe bimeze gutya na gutya ariko reka mbanze mbabwire izi mbuga nkoranyambaga abantu bita showbiz no kuri njewe natunguye cyane kandi nababaye cyane ni umugabo umwe mu bafite izina rikomeye hano mu myidagaduro ndetse no muri showbiz yitwa Alex Muyoboke uyu nguyu nekereza ko na muhanzi wageze ku rwego ruhambaye cyangwa se kuri standard nziza cyangwa se ku rwando mpuzamahanga akaba atarabashije kunyura mu maboko you know muri jande Alex Muyoboke yavuze ko rero ku magambo cyangwa se umwuka mubi umaze igihe ututumba ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye cyane cyane yagarutse ku magambo ya Goponda cyangwa se Nyarwaya Innocent yagiye agaruka kuri Murungi Sabe akagaruka kuri Irene Murinda habi agaruka kuri Chita Magic cyangwa se Julius Chita n'abandi bantu bagiye batandukanye mu by'ukuri harimo na ba Jihad ba DJ Brian n'abandi benshi benshi yago ngira ngo murabizi ko ari mu bihe bitoroshye dore ko byaje no kuza kuba yatuma rero byatuma rero ahunga igihugu cye mu by'ukuri agahita yerekeza izindi nzira dore ko ngo yari afite abantu benshi bamugendaho kandi bashaka kumuvuta ubuzima hanyuma mundire ngusomere itangazo Murungi Sabe yashyize nabashije gusura ikinyamakuru cye cyangwa se ISIMBI TV nsanga mu by'ukuri amaze igihe kingana n'iminsi adakora yagize ati muraho neza nizere ko nyagasani akibarinze mwese nshaka ko nshaka kubamenyesha ko abakurikira imbuga nkoranyambaga zanjye zose ko guhera kwa kane tariki ya 29 Kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na 2024 nagize ikibazo cy'uburwayi bwatumye mpagarika akazi mbanza kwiyitaho ngo nyire neza mbone gukomeza yasoje avuga ati ninora agatege nzagaruka mu kazi nk'ibisanzwe mugire impagarike n'ubugingo uwo nguwo ni Sabe twavuga ko ari announcement yatangaje mu by'ukuri
rino tangazo rikimara kujya hanze abantu bagiye batandukanye nakomeje kumva bari kugenda mu byukuri bafata nyarwaya inosa cyangwa se ya gopondat bagatangira kumushyiraho ibintu bati ni umugiriye nabi gutya na gutya magambo menshi ariko njyewe icyo navuga yago ni mumureke yago situasiyo arimo akeneye umutuzo akeneye amahoro akeneye kwiyitaho akeneye gutekereza neza akeneye kuba mu buzima bwe yarabahunze ni mugarura muri ibyo bintu kuba umuntu yarwara ni ibintu bisanzwe kuba umuntu yarwara si igitangaza kuba ko twambaye umubiri w'inyama n'amaraso kandi n'umwuka wa mazuru ubwo rusinekereza ko mu gihe umuntu wese yambaye umubiri kurwara si ikibazo no gupfa yapfa bayibe no gupfa yapfa nibya si igitangaza ko mwana kumva ngo arapfuye cyangwa se ndi uri kubabwira ibindi ndapfuye kubera ko gupfa n'ibintu bisanzwe n'ibintu bisanzwe kuri buri muntu wese ugihumeka ubwo rero abantu bagiye batandukanye nakomeje kugenda numva bari kugenda bikoma ya gongo ni uko zibingwa na big energy ngo bagize gutya na gutya ngo bla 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 oya no mureke ku blaming abantu mureke gucira abantu imanza kuba umuntu yarwara si ikibazo kubera ko twambaye umubiri w'inyama n'amaraso kandi umubiri nyine ni umubiri ugomba kuduhinduka ariyo mpamvu njye nkunda no gutanga inama nkabwira abantu ngo buriya nibuzi neza ko wambaye umubiri si ngombwa ko ugira abo ukandagira si ngombwa ko ugira abo wihenuraho si ngombwa ko ugira abo ubangamira kubera ko ubuzima twese twambaye umubiri urimo inyama n'amaraso rero gusa icyo navuga narasoza abantu bagiye batandukanye basengere abakunzi ba Sabin bamusengere gusa sinareka kuvuga ko hari n'abanzi be barahari kuriya kuba muri ino si utagira abanzi cyangwa se inshuti zawe nabyo byaba ari ikibazo uramutse ubaye mu isi ugira inshuti gusa cyaba ari ikibazo uramutse ubaye mu isi ugira abanzi gusa cyaba ari ikibazo ibintu byose bigomba kugira balance nyine donc bigomba kubalansinga ibi ni byiza bigomba guhora bijyana muri buno buzima tubayemo gusa nyuma y'andi makuru yose n'ubundi yasohoka nyuma y'inkuru tubagejejeho kugira ngo nayo turaza kuyibagezaho gatanu ku kandi icyo ubusabwa ni uko uba ugomba gukanda subscribe ugakanda no kuri notification kugira ngo uzajye ubona amakuru yacu kandi uyabonere ku gihe ngira ngo ni inkuru navuga ko ariyo noneho kugeza kuri ubu ngubu iri kugenda influencer ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye niyo abantu bari kugenda bagaruka hanyuma twebwe amakuru ari bukurikire turayabagezaho gatanu.